Shibira, Ubamutua, Stina Trabose,
kize ngabaye bakaba titubisubira ariko kandi reka turebe uwo dusigaranye nshuti zanje bene rwamo turamuri aha ngaha naje bahaye ikaze bahaye ikaze kuko mungana mwese abasaza abakecuru abishwa n'abakwe abaturanyi abo musengana abo mwagendanye abatumiwe bose muri aha ngaha bahaye ikaze ndaja gusaba nanone bamwe muri mwebwe hari uko twaganiriye ko ndabona hariya bari naho ndi hari akanya bambere maso maze bihute bangana hano ndi maze rero nganire inshuti yanjye byinshi byinshi inshuti yanjye urakabyara muhanyi nagira ngo ngusabe n'ubusabe bwose n'ukundira uva ijuru amaze ugane hano imbere duhurire hano hagati yanjye nawe kiri cyo kwibwiriza muraho neza byo muraho muraho bakuturu muraho nshuti ya data muraho neza murakomeye turashima imana indabo mwize neza rwose reka tubishime bitaro ese wa mwana nabwiye ko agiye kandi kunicira umwanya kandi uyu nguyu mfite ari uwanjye ngomba kumubwira uko mbishaka mbanguka ngakora umwanya mutoya ngakora byinshi byiza nihutira nshuti ya data nihutira ji nije ugusabye kuva mu byicaro byawe nabibonye kugira ngo ngire icyo nkwibwira uyu munsi rwamutura ndetse n'abatura bose n'inshuti za rwamutura twaguteguriye kino cyicaro turavuga tuti reka twitegure maze tuje kugira aho tugeza duhamagara inshuti yacu umusaza byinshi aje kutwemerera nawe waje kandi ndabona wazanye na bene byinshi n'inshuti za byinshi wababonye bahageze bahageze maze rero inshuti yanjye tishinje mu magambo ngo mbe muremure mu magambo mpayikoresha iri ni rya zima nshaka kuguhereza hano mu cyicaro cyo kwa Rwamutura ibi birabwirana byose uhayibona hano ibi bineza neza uhayibona muri aba bantu twakwishimye agahora wishimye maze rero inshuti yanjye unemerere unywere nk'imfura bana banjye iyi ni iyawe iyi nanjye kubera ihame ry'umuco n'umurage tugomba gusangira bana banjye nimunemerere mutwaze umusaza byinshi mumushikirize hariya mu cyicaro cyiwe ntabwo nywa asiko gusa murakabyara kiri aho ngaho bene rwamutura muri aha ngaha inshuti za rwamutura ziri aha ngaha byinshi yagendanye n'abanyabyinshi bose abenshi tunababona hano yagendanye n'inshuti ziwe ko ndabona n'abishwa n'abakwe ndetse n'abo basengana bose mubaki ndetse namwe muhere ko mwiyakira ahasigaye tukomeze tuganire barakoze abasaza bacu kuganira neza iya abakuru bose bavuga ngo biza biryoha ngo iyo bisubiwemo kubera amasaha ari byinshi duteguriwe kandi kugira ngo tuze kubikora neza reka nanone abasaza bakomeze baganire baze gukomeza kuryoherwa n'ikiganiro kubera ko data umwanya ni uwawe naho amagambo urayasangana byinshi urakabyara akabyara fata icyo cyanse inshuti ya data sogongera ubyumva gute byi urutoki ni rwa rundi no ku nshuti ya data maze kandi nk'uburyo nabitojwe hano kwa Rwamutura hariho ba sogokuruza hariho ba sogokuru hariho ba data ba mukaga bakuze kuvuga ngo nganirize byinshi nicaye byinshi tumukomoramo byinshi yaravuze mvuze ngo imana ngo yaduhaye byinshi ku buntu
ngo kandi ngibyo byose bikora gutyo ibiremamo n'abantu avuga umuhanyi wiwe ngo ndetse n'abantu ngabamwongerera ku buntu imana yandemeye byinshi icyo nzamuburaga nzagisaba imana nanone nibwa busabe byinshi inshuti yanjye nari mbize nguva ijuru maze wongere kandi ugane hano imbere nongere kuganiriza nimba bishoboka ariko rwose nimba urushye nimba ushaje wumva ko kwicara aho ngaho nubahiriza amabwiriza yawe nuko nshuti ya data byinshi ndagira ngo mvuge rino jambo duhagararanye niyo mpamvu bisabye guhaguruka ni amahame y'umuraga umuco wa kinyamurenga hano ko ndahabona imirara myinshi kandi twese tuba duhujijwe n'umuco wacu bishakira mu birori nk'ibi ngibi byo bikaba ibindi bindi tugomba kuvuga umuco kuva hasi kugera hejuru byinshi ingendo nagenzi iwawe ni nyinshi kandi zose nazigendaga ntaka inzara saba umukamisha saba umuriro waka saba umugeni guhera ku munsi wo kuguruza umunsi wo gushitagaju umunsi w'ikoshanyo umunsi wo gusaba kumpekera se cyangwa isezerano ry'uyu munsi izo ngendo zose nagenze kandi iwawe nshuti ya data kandi nta rugendo nagenze ndakurikije ibinsaba nk'uko muri mu muhame y'umuco maze rero ndabizi sogokuruza Rwamutura aje gutanga hari icyo yasize avuze aravuga ngo bana baje ndatanze ariko ntanze narishibanye kandi by'ukuri hari icyo nari ntarababwira ariko nimwegerane nimuhamagara n'abari kure n'abari hafi maze mutegurire icyicaro mbasezere nk'umubyeyi avuga ijambo ibyo ibyambu bizira umusayo n'amabuye akura inzara zinkaze cyangwa inkarano nk'uburyo tubivuga ibyo guhinga iheshi iby'inzuri nziza ntiyabitinzeho aravuga ngo ndatinda ku ijambo imbuto aravuga ati bana banje ni masonza ndimukaje kuri byinshi ndabizi neza yuko na nyuma yo kuba umurenge ntaho dufite imipaka kubera yuko twubaha amategeko y'isi ndetse n'ibihugu biyigize ati ejo muzava byende umurenge mwisanga hanze dore ko aho muzaba muri bene rwamutu muzahasanga bene byinshi ati byinshi ari ku isonga muba muzaje gutakira iyo nzara iyo mbuto mbuto kandi avuga ya mahame yose navuze haruguru hariya y'ukuntu tuzaronka umukamisha nshuti ya data byinshi twarabikoze twagenze iwawe ndavuga ubuheruka ndazi iwawe saba isezerano kuri uyu munsi umpereze uyu munsi subira inyuma mbwira bene rwamutura bene rwamutura baje amanama menshi baganirana ibyishimo n'ibinyegezi baraseka barishima barongera kandi bashimira rwamutura waturaze umurage mwiza baravuga bati dufite abishwa n'abakwe dufite abaturanyi dufite abo dusengana tereka bose tubahamagara tubabwire uyu munsi none aba ubona aha ngaha nshuti yanje byinshi aba ni rya sezerano ni rya jambo ryawe ntiwigeze ubeshya ntiwigeze uhemuka niyo mpamvu twaje dushize amanga kandi by'ukuri turanaberewe kubera yuko tubona umwami byinshi wenyine mwizi hasigaye inshuti yanjye nuvuga turashima tuzakuvuga ameza aho uri n'aho utari tuzagutambika ikirango cy'ururimi hasigaye isomo kandi ushaka kurakaza hari ugihagaze naje ntabwo ndi butinde rwamutura urakabyara urakabyara inshuti ya data dore ko uteruye ijambo uvuga uti turavukana tuvindimwe dusangira akabisi n'agahiye
turi bene nyamukivuruga kivuruga icyasiki ati umusaza rwamutura agiye gutanga yaraduhamagaye nk'abana mu rugo aratubwira ati ndabashaka muze tuganire kugira ngo mbabwire ijambo ry'umusaza mukuru nuko turagenda uti turicara tumaze kwicara mu rugo rwamutura aratubwira ati njyewe igihe cyanje cyo gusanga abakurambere bacu kirageze ariko ndashaka kubaraga kubabwira ijambo mugomba kuzagenderaho nk'abantu ati hariho icyo umuntu aza ashaka ku muryango akakironka ariko hariho icyo umuntu adashobora kubona umuntu adashobora kwibyarira umuhungu ariko ntiwakwibyarira umukazana urashobora kwibyarira umukobwa ariko ntiwakwibyarira umukwe uti rero bana baje nimusonza ntimo gace munsi y'inzira muzagende mugane umuryango wo kwa byinshi niwo muryango uri ku isonga nimugira inzara nimukena muzamusange ni umugabo w'indashyikirwa ushobora kubarengereza izuba nuko mu gihe gitoya abasha gusinzira umusaza mukuru rwamutura abasha gusinzira asanga basokuruza nanone icyo asize avuze uti kitugeraho irya mukuru riratinda ariko ntirihera bimaze kutugeraho rero twibuka mirage turavuga ngo reka tugende tuje kwa byinshi uwo data yasize atubwiye turazi neza kuko aza dukemurira ikibazo ni uko rero igihe kigeze dutuma umuganda turamubwira ati genda uje kwa byinshi uje gusaba irembo wa muganda araza ahageze azana inzoga atuba abwira byinshi ubukene yari afite byinshi ntiyatinze ese yugurura irembo ararimuha hanyuma rwamutura aranezerwa nanone kuko inzara twari dufite yari iy'umuriro waka yari iyo gushaka umugeni twogeye nanone kurusha gushitsagaju afata inzoga tuyihereza umuganda aragenda no kwa byinshi aramubwira ati iyi ni inzoga yo gushitsagaju gaju uyitwakirire kandi tuzi kuko umugeni wo kwa byinshi ashakwa na benshi ariko rwamutura tubaye dufashe uyu mwana w'umukobwa nuko byinshi yakira iyo nzoga ndetse na gaju arayakira nanone kuko inzara yo kwa rwamutura yari inzara ikomeza nanone twatumye kwa byinshi turamubwira ati turashaka kuzana umunani twageneye umwana kugira ngo dukiranuke uko byagenze ibyo wavuze byose umunani warawuzanye kwa byinshi aragukosha ndetse abasha no gukurongoranya tukeye nanone wongera gutuma umuganda araza ageze kwa byinshi aje gutebutsa kugira ngo azaze aguhekera isezerano twarihanye turi babiri ariko turavuga ngo kuri uwo munsi rwamutura ntabwo azaba ari wenyine azahamagara abakwe azahamagara abishwa azahamagara abaturanyi azahamagara abantu babanye nawe abo babanye n'abo baturanye muri iki gihe kugira ngo nanone byinshi uzatubwire ijambo riri ku mutima ijambo ryiza rishobora gutuma twebwe twese tunezerwa n'abatumirwa bacu rero ni wowe uyu munsi tugezeho kugira ngo twumve ijambo rya byinshi rwamutura rero urakabyara urakabyara mfite data ibyo wavuze byose niko byagenze nta jambo na rimwe wabeshe kandi n'uwabeshe ntiyabeshe kwa byinshi kuko tuba tuzi ko n'ejo bundi uzongera kandi kugaruka reka rero nsabe umwana waje mutoni kugira ngo atambuke hano imbere kugira ngo rwamutura umare amatsiko ndetse n'ibintu yari ategereje n'abandi bantu benshi yatumiye muri iki cyicaro kugira ngo mbashe kumubwira ijambo rimunezeza mutoni rero aha turi ni mu birori bya bindi nagiye kubwira umunsi wa mbere wabonye bazana inka wabajije abasaza bawe urabaza ati bano bashyitsi baje mu rugo ni bande kuko watojwe umuco mwiza wo kwakira abashyitsi wewe nibyo wari gushugurikamo ariko wenda hari utazi impamvu ya nka yari inka yifata rembo baje gusabwa n'uyu musaza ubona uhagaze aha imbere yitwa rwamutura ndazi neza kuko banyogosenge n'abakuru bawe bagutoje uburyo bwo gutsinda hariho ibintu utazavuga hari ibyo wavugaga ukiri iwacu ariko noneho hariho ibintu utazongera kuvuga bitewe n'amazina usanze yo kuba basohokwe rero muri uyu mwanya uyu ni sohokwe ariko ndashaka kukubwira amagambo gusa nk'abiri atatu
yiyongera kura rya menshi twakubwiye ndetse n'umushumba yakubwiye ayo banyogosenge bakubwiye ayo ababyeyi bagutoje ndazi neza kuko ufite indangagaciro ugiye muri urya muryango hari umwana umwe yari mu ishuri muri secondaire bari mu kigo babiyo hanyuma baterwa n'abajura batewe n'abajura hari mu ijoro wa mwana w'umukobwa ngo abura ikindi kintu yo kwiyamisha kugira ngo yirukane wa mujura ariko akaba yarasanganywe agatabo gatoya ka Nouveau Testament ka Bibiliya gato isezerano rishya abuze ikindi kintu yakwiyamisha afata cya gitabo agitera wa mujura amaze kugitera wa mujura we ngo yikanze ko ari ka kotomoni y'amafaranga bamuteye ahita yafata afashe ya mafaranga yafashe ka gatabo abari kahungana asohoka hanze ariko ageze mu rugo iwe asoma cya gitabo asomye cya gitabo arakizwa yakira agakiza amaze kwakira agakiza atangira kurambagiza ashaka umugeni aza gushaka wa mukobwa muteye cya gitabo hanyuma bamaze gukora ubukwe batanga ubuhamya bavuga ko wa muhungu atanga ubuhamya avuga ko yakijijwe atewe igitabo n'uyu mwana w'umukobwa nabonye mu materaniro za igitabo cya Bibiliya muri kino gitabo ndazi neza kuko nugisoma hariho ibintu byinshi uzahindura kandi mu muryango ugiyemo ndakwifuriza umugisha kugira ngo uzagire ubutwari ku bwa Debora uzagire kwihangana ku kwa Sara uzagire guca bugufi ku kwa Esteri kandi Imana yo mu ijuru izabigufasha mureka sabe rwamutura kugira ngo abashe akumuha ukuboko uyu ni wa mukazana waje usaba tituvuga ngo ni umuntu mukuru aracyari umwana mutoya ariko ahageze turazi neza kuko ni umuryango agiyemo uzakomeza kumureba hasigaye umwakire kandi y'amatsiko yose wari usanganywe ndayakumaze ku mugaragaro uyu nguyu abaye mukazana wa nawe uzakomeza ukiraho mfuti yaje jishi ndasaba wa mukaka bamushenge rwose nibavuze impundo z'ibyishimo byo gushima rino jambo umusaza byinshi aganiriye nzagushimira byi kandi ndagushimiye rugahurushimi kandi nzakomeza gushimira kuko aho nkomoka ibyo mvamo bwaba n'ubwenge ndetse na byinshi mfite ndabyigishijwe nawe urabizi rwose rero imana akundemeye ndabizi neza zo kuzakomeza kwishima no gushimira wewe mpano yanjye nziza uyu n'umuhungu wanjye naje nsabira uyu simvuga ngo ndamuguhaye ariko tumusangire yego tumusangire uyu ni umugabo agira ijambo n'ijambo kandi nzi neza yuko azi guhitamo azi kureba igihe uba umukeneye azakwitaba mu gihe uzamwiyambaza maze umwana wanjye uyu ni Solomon uzamutinya bitari ukumutinya uhunga ahubwo ari kandi uzamubahisha mu kumubahisha harimo uyu mudamu wawe wumvishije ukuntu yagiye aganira wabonye ingendo nagiye ngendi wiwe ntabwo yigeze angora maze nawe uzambera umwana mwiza w'umukorera bene rwabo turabari hariya hirya nimwihute maze yaravuze mvuze ngo ngo ntakanwa kavuga inka nk'uko agomba kurara reka kurugatsi utarakurugatsi ndagira ngo mbaze mutambagize ngo bikare byo kwa byinshi rwose ngaho nawe mama ngwino nta kibazo
Niko, ngurimo. Maze kuzigiza hafi kugira ngo tuze kubikora neza
kubera ko rimwe na rimwe hari igihe ziza zitinze ariko zibe ziri hafi kugira ngo tuze kubikora byihuse zitava kure. Ababyeyi bacu barakoze kuganira neza, reka tujye mu mwanya nanone w'izo mpano tumaze kuvuga kugira ngo ba nyirazo baze kuzishyikirizwa. Reka nze gusaba abafite impano z'ababyeyi bazizane hano hafi gira tuze kuzishyikiriza ababyeyi. None nze gusaba ababyeyi ba Mutoni bajejuru baze kwigira hano imbere kugira ngo amafoto aze kugaragara neza. Ndagusabe ababyeyi ba Mutoni bigira imbere. Yego, aho bisaba rwose, murakoze ababyeyi. Reka bashikirize Alexi ndetse na Mutoni ingofero k'ikimenyetso cy'icubahiro. Reka muyifate mwembi muze gushikiriza umusaza. Nawe uzi uko rasira ubukwe mu mutwe, turaza kuyimushikiriza. Ati mubyeyi, icyo ni ikimenyetso gusa cy'igikorwa mwakoze kutubyarira Mutoni, mutubaye muzukuri. Icyo ni igikorwa gusa cyerekana kuzirikana mwabashije gukora. Reka imufate kuri iyo ngofero mwishikire. Murakoze, murakoze cyane, murakoze cyane rwose. Ni byiza rwose, birasa neza. Yego, reka nanone dusaba umusaza ayishyire mu ruhanga. Yego, birasa neza rwose, birasa neza rwose. Reka tubasabe muri koni heza Mutoni na Alex Yongoni. Iyo ngoni nayo musaza, dore ko umaze kugera mu zabukuru. Iyo ni ingoni y'ubutwari, y'ubutware uzakomeza kuyobora. Hari n'abarumuna bacu nanone n'izindi manza nyinshi bica mu muryango. Reka mwimushikirize. Murakoze cyane, murakoze cyane. Ni byiza rwose, birasa neza. Reka dusabe nanone abafite impano y'umubyeyi ya mama, nayo bayigize hafi baze kuyimushikiriza. Nibyo byiza, nanone bapire hariya rimwe ariko nimba itari hafi reka bayizane. Ngiyo rwose, ndabona ibyo aribyo byose, karasa neza, n'ibirimo birasa n'ibisaka. Ati mubyeyi wa byaye Mutoni wagize neza, iki ni ikimenyetso gusa kikwereka ko twazirikanye icyo mwakoze, mwaratureze, mwakoze byinshi ku bwacu. Nimugera mu rugo muraza gufungura murebe ikirimo, ni ikimenyetso gusa cy'icyo mwakoze. Murakoze cyane, mbarikiwe. Reka muze gusubira mu byicaro byanyu babyeyi, mwakoze cyane. Reka dusabe nanone ababyeyi ba Alexi nabo bava ijuru, bakoze byinshi binejeje imitima y'abana. Reka tubasabe mushyikirize Alex na Mutoni iyo ngoni ndetse n'ingofero. Yego, mubikoze neza rwose. Yego, ati tata buko wagize neza ko nzarira umukunzi wakoze byinshi kubw'umutware wanje. Rero icyo ni ikimenyetso gusa cy'uko zirikanye ibyo wakoze. Reka yishyire mu ruhanga. Nawe ndabona bimeze neza rwose. Reka tumukomere amashyi. Reka umwe niyo koni singiriza Mutoni na Alexi bafatikanye. Nanone n'uwo musaza iyo ngoni y'ubutware uzakomeza uca imanza nyinshi, nanone kuko wakomeje kuziducira. Ati turashima rwose, mwakoze byinshi ku bwacu, icyo ni ikimenyetso gusa cya byinshi mwakoze. Murakoze cyane. Reka bayishikire umusaza aze kuyitwaza. Nanone ufite impano y'umubyeyi nayo yuba hafi, bakaraza kuyimushikiriza. Yego, ube hafi rwose kandi muzamubanguka, niko kwiza.
ati muvyeyi ico ni kimenyetso gusa wakoze byinshi ku bwacu ishingirize Mutoni na Alexi bayishikiriza ababyeyi ati mama wakoze byinshi kuko mutware ico ni kimenyetso gusa cyo gushimira kuri byinshi wakoze nugera mu rugo zo gufunguye nishime gusa murakoze cyane reka tubasabe mwicare mwarakoze cyane mwarakoze cyane reka ufite impano y'umukunzi we nawe ize gutambuka ya Alex yafungiye Mutoni yego ati mukunzi wanje niwe nakunze mu bakobwa batuye isi ndagukunda ati icyo ni ikimenyetso gusa nawe byinshi zo uzabibona tumeze mu rugo murakoze cyane hari izindi mpano nanone z'ababyeyi barihangana kubera ko uyu munsi ni wabo n'abana babo hari izindi mpano z'ababyeyi ba Alexi reka nanone tubasabe kuba muraruha ariko wihangane reka tubasabe kandi tutambuke Alex yambwiye ati hari byinshi nakabateguriye ibikeya muze kunezezwa n'ibi ati iyo ni ya papa ati papa wakoze byinshi ku bwanje reka bafatikanye n'umukunzi we kubera ko zose ari ibyabo ati papa wakoze byinshi ndagushimira mu ngando yaba icyo ni ikimenyetso gusa cy'uko wakoze byinshi urakoze cyane nanone hari n'iya mama reka nawe wayimushikirize ati mama ndagukunda wakoze byinshi ku bwanje rero iyo ni impano y'ikimenyetso gusa gitoya ku byinshi wakoze urakoze cyane reka nsabe ufite impano ya famiye nkunda imana reka dusabe ababyeyi basubire mu byicaro ati babyeyi mwarakoze reka dusabe nkunda imana na famiye ye batambuke nabo Alexi abashimire ati grand frère shemeke ndetse n'abana mwarakoze byinshi ku bwanje ndabashimira rwose reka iyo mpano bayihe Alexi aze kuyibashikiriza nanone iya muragizi nayo ibiri hafi turuka hirya ati famiye reka ze nawe arimo muri iyo famiye iyo bavuga famiye n'uyu abarimo ndetse n'abandi bataraha ati gafure bakoze byinshi ndetse na shemeke imana ibahe umugisha turi kumwe kandi turabazirikana iki ni ikimenyetso gusa cya byinshi mwakoze nawe ibindi tuzabifatikanya murakoze cyane reka ufite impano ya famiye muragizi ndetse na muragizi na famiye ye nawe nibatambuke imbere ati grand frère ndetse na madame ati namwe mwakoze byinshi iki ni ikimenyetso guto itoya gusa cya byinshi mwakoze mwatubaye hafi inama zanyu sapoti yanyu turayizirikana iyo foto rero irakenewe rwose ati mwakoze byinshi ufite nanone impano ya famiye bineza na bineza nawe hafi na famiye ye nawo Alexi na madamu bashikiriza iyo mpano ati muhungu wanjye nawe mukazana ati mwatubaye hafi mwakoze byinshi ku bwacu turabashimira iki ni ikimenyetso gusa cya byinshi mwakoze kivuga byinshi kuri twe imana izabaha imigisha myinshi ufite impano ya iramba nayo ibiri hafi ndetse n'iyashanga izo zose muzishyire hafi iramba nawe abe hafi tumushikirize iyo mpano ati peti frere wambaye hafi rwose ndazirikana ntayintambwe nawe uri inyuma kora kuri iyo mpano peti frere wakoze byinshi turi inshuti tuzakomeza dufatikanya muri byinshi ndagushimiye rwose icyo ni ikimenyetso gito gusa muri byinshi twakoze kandi muri byinshi tuzogeraho urakoze cyane impano ya shanga nayo iba iri hafi ndetse na shanga nawe aba ari hafi nawe tuguha impano ati
Shanga ndetse reka mubyarawe ayifate azo ayo makuru azo yashikirize Shanga ati Shanga wakoze byinshi inama zawe turazirikana byinshi wakoze nawe Imana y'ijuru izagumbusha reka nanone abafite impano ya famiye bigabo anko ndetse abari hafi nayo niyo mpano nise ati anko uvuze byinshi kuri twe iki ni gitoya gusa ikimenyetso ati dore ko tunasa dore ko wakoze byinshi wowe uri imbaraga z'umuryango wanjye ndagushimira hamwe n'umuryango wakoze byinshi icyo ni ikimenyetso gusa mwakoze byinshi iyo famiye Nzeyimana kuze nawe bari hafi nimba kuze nawe azayishikire kuze ya wewe ndetse warenze kuri ibyo wakoze wambwiye ati ndaba hafi yawe kuko yazadusoje mu rubanza kuze uri inshuti wakoze byinshi ndagushimiye wa bimeze neza rwose famiye Bishop famiye Bishop ufite impano ya famiye Bishop Rutebuka famiye ye nayo ibe hafi reka dusabe n'umubyeyi yego ati Bishop wakoze amasengesho yawe inama zawe sinabona uko mbivuga wakoze byinshi rwose turagushimiye imana yo mu ijuru itakiranirwa izaguhe umugisha ukomeze tube hafi amahombi aracyakenewe dore ko dutangiye ifamiye amahombi rero arakenewe y'umushumba ati rero hari n'impano ya Bishop Thomas n'umuryango we nawe ati ijajuru Bishop namwe mwakoze byinshi turazirikana byinshi mwakoze ku bwacu mukomeze mutube hafi ya reka nanone Madame Bishop kuru aserukire Madame Bishop utahari mwabikoze neza rwose Imana ibamugisha ati Bishop ndabizi ko mutuzirikana mukomeze mutuzirikane kuko muri inshuti muri n'ababyeyi famiye gwinikiza nabo reka nabo tubashikirize impano k'ikimenyetso kibi turimo twari kubasha gufata indangururamajwi tukavuga ariko iyi mpano ivuze byinshi kuri twe muze kwitwakirira kandi muyishimire ati mwatubaye hafi abafite impano za mutoni rero nabo nibabe hafi nuko musa nabagiye kure famiye y'umukunzi we sorry impano y'umukunzi we nimuyizane hafi gira yumushikirize ni famiye yera se ndikubaswe yego ati mukunzi wanje watoranije mu bakobwa bose bo mu isi uko nsa ku mubiri ndetse n'umutima ni kusa nzakubera umuco hari umwijima igihe irungu ryo uryibagirwe ati nzokuba hafi kuruta umwenda wambaye rero iyo mpano nituza kuko gutandukana turimo nituza kugera mu rugo birakunezeza numara kwifungura urakoze cyane impano y'ababyeyi reka bayizane ya nyirabukwe nyirabukwe nyina w'umuhungu niwe nyirabukwe w'umukazana siko kuriba yego reka ati mabukwe wageze neza kumba kumzarira Alexi uko baramwemereye guhitamo yahisemo ati rero nuza kugera mu rugo uze gufundura urebe ibyo nagufungiye ni byiza gusa urakoze cyane urakoze cyane urukundo rurimo kabisa ruragaragara ati mubyeyi wageze neza hari impano ya mama we ya mama wa Mutoni impano ya mama Mutoni mwihute ikokwiza urabona ko abasaza bari kubanduka kubarusha gerageze muzishire hafi nikokwiza neza zo mutima wawe urakoze cyane ufite
impano ya ya sokuru Filipo nimuyizane ya sokuru Filipo muyizane rwose wa masigaranye rumwe rupapuro rwanditse ngo umwampaye yego ati sokuru muraza kumushikiriza ubwo butumwa ati sokuru nawe yakoze byinshi niyo mpamvu turiho Iyasekuru nanone Pastor Rugabire nayo biri hafi nanone kuyiserukira cangwe nimba Pastor ari hafi za juru nanone akayifata cangwe se umuserukira murakoze cane familie Katabirora nayo nimuyizane nanone iserukira cangwe nimba nyirayo hari nanone atambuke ati namwe mwakoze byinshi turazirikana neza yanyu n'ibikorwa byanyu cyo nikimenyetso gusa cya byinshi mwakoze ya famiye bizimana nayo ibaha ibe hafi ndetse na bizimana be hafi ati mwakoze byinshi ndetse bintera emotion ariko ndazirikana byinshi mwakoze ati famiye bizimana namwe mwatubaye hafi turazirikana byinshi mwakoze ku bwacu nubwo mubona ngize ishavu ariko n'ibyishimo na byinshi mwakoze ku bwanje Famiye mugira neza nayo muyitegura ibere hafi ndetse nawe abariho abere hafi ndetse na onkle Rezima nawe abari hafi kandi ayitegure ati bene data mwakoze byinshi ku bwacu turabashimira muzukuri Imana idakiranirwa izaba duhere umugisha murakoze cyane yego uyu muryango wikoze neza rwose ati muri umuryango mwiza muri ibyishimo byacu rero kuri uyu munsi twishimiye byinshi mwakoze mwakoze neza cyane okerezima ati mani yo mugisha rwose okre nawe turagushimira kuri byinshi wakoze ku bwacu uyu munsi kabashize urugo ndasaba nanone inama zanyu kurya mwambaga hafi muzakomeze mumbe hafi kuko muri ababyeyi banje kandi muri inshuti zanjye famiye nzungu nayo nimuyitegure kandi nanone famiye nzungu nayo ibe iri hafi ati weweho ndabizi wakoze byinshi twatangiranye iyi gahunda ukaba n'ukiri hafi ugikora ku bwanje ndazirikana rwose byinshi wakoreye ndacagushimira iki ni ikimenyetso gusa gitoya kuri biriya byose wakoze uzakomeza ube hafi uri inshuti yanje ati famiye nzungu nyina wabo nyagaciro reka nawe ave juru aze asingira impano ye ndetse nayo biri hafi ati mama mdogo ndagushimira rwose ndagushimira kuri byinshi wakoze wambaye hafi wambaye inama bityo wakoze rero ndasaba gukomeza kumba hafi kuko kuba hafi yawe ni byo byongerera akamaro famiye sebatware nawe wabe hafi ndetse mutegure n'impano ye murakoze cyane ati mama mdogo ndabizi ko wakoreye byinshi turacyari kumwe muri byinshi ati nawe ndabizi mu gitondo nijoro mwambaye hafi namwe ndabashimira kuri byinshi mwakoze imana idateranye ibibampera umugisha
ya musaza we mbonigaba reka nayo bayizane ndetse na musaza we hafi aze yakira impano mushiki yamuteguriye ati brother ndabizi ko wakoze byinshi ku bwanje turacyari kumwe dore ko nubatse urugo ndagukeneye inama zawe uzaze dusangire kawunga n'ibindi byose warakoze cyane musaza we byishimo nawe ati kuma hafi na none userukire mwene so nawe warahari yes bari bageze ngo bakurenganye kandi uri ahangaha wamukerereye urakoze cyane urakoze cyane iyo foto irakenewe rwose ati brother nawe wagize byinshi ku bwanje ndagushimira mana yo mu ijuru igumugusha ati muyumba nawe jajuru kugira ngo ushimire ati wakoze byinshi ku bwanje anko imana idakiranirwa izakumpere umugisha ati nubwo mubonanira ariko umutima waje wuzuye ibyishimo n'umunezero anko wagize byinshi reka ndetse na madame aza afate kuri iyo mpano iyo foto y'iyi famiye yakenewe rwose ati mwambaye hafi ndabashimira imana ibampere umugisha thank you so much murakoze cha Alex na Mutoni mukoze igikorwa cyiza cyo kuzirikana ibyo abantu babakoreye ati bambwiye ati namwe tutahaye murabizi ko twoshobora kugeza ku bantu bose ariko mwese muri inshuti kandi mwagize neza kuza mu birori byacu imana ibahe umugisha iyi kumi yavuze ati naje nateguye kado aha ntabwo mwongengana iyo foto rero irakenewe ntibari bayanditse hano ku rupapuro ariko iyo foto witindeho kamerame uyigire katubure umuntu uri mu gikoni arambwiye ati byahiye musoje muhishiwe arambwiye ati nanone muraruva ariko uyu munsi ni uwanyu reka dusabe Alex na ariko nibyo igikoni cya kizungu ni iki babyihishe nimuze hano kugira ngo abantu baze kubabona umusima ufite amarange ni gatimbo nimba none ari imvangu reka tuze gusaba Mutoni na Alex baze kudukuriraho aka kandu gafukiriye uyu musima umusima gusa kubura urasa nk'uryoshe yego barimo barabikora neza ni nk'aho bamenyereye guteka yego umuntu uri kubitegura arambwiye ati barabyikorera bonyine nta mpamvu yo kubafasha ati ni kwa kundi rwose reka Alex abanze yego reka cyane turebe uko bazabikora yego uko rwose bikoze neza muto n'abatireka naje natse kugira ngo umenye ko ibi bintu mbizi neza inzara hehe nayo foye rimwe na rimwe hari igihe bazabagira ubute akararira capati ariko hehe na capati ati yego abikoze neza rwose ati uyu munsi turaba umusima wa kijyambere kuri ni igikoni n'iza gatanu ntakibazo kiri hano yego nimucumbe rwose mwite hasi yego ni mu gikoni habamo urwavumba igikoni kidafite urwavumba se ubwo cyaba cyazana umutima yego
reka batwereke uko bazasangira umutsima wabo cyangwa se urugo rwabo uko ruzaba rumeze iyi n'ishusho yarwo ambwiye ati gusangiraho ni ihame reka baze gusangira uko bazasangira Alexi ambwiye ati aha ni iwanje mukunzi wanje reka mbakire kandi nta bwansa umuhe nyine umutsima utuhuse fata iyo kanya ubasha gusangiza umukunzi wawe umubwira piano kwa kwa mutura hehe n'inzara nubwo urasane n'iryo n'iwanyu nuko ni ahandi gusa icyo bitandukanyeho nzokwitaho kubera ko uri umukunzi wanjye mutamike rwose oya kimuhe rwose nawe si muto yego ariko neza rwose yayayayaya ibintu n'uburyohe mutoni nawe ati noruwamureka se ati reka nanje mwereke ko tuzosangira mwohereze rwose ati mukunzi wanje ndabizi ko akazi kabaye kenshi ariko noneho nzoza ngusaba kuruhuka kakabiri dusangire reka babahe kiriya kigwaji mu rugo rwanje uwo ni Alexi ati tuzoza turya ndetse dusomere ngahe Alexi bashaguma mukunzi wawe kamugere ku nyota rwose musomeshe ati zozo ndiri kugwa nabi ndabizi ko biteguye neza mwongere rwose mwongere nta mpamvu yo kwicwa n'inyota umunsi wanyu w'ibirori mutoni nanjye sinagahirwamo reka mbashe kugusomesha ubashe kumva n'inkuru nziza zitatse urugo rwacu mwongere muto mwongere rwose turashaka ko iryo kose ejo bundi azoryongeza yego murakoze cyane mubikoze neza reka mbaze kubaha bavuga ati ntitwosangira twenyine reka tujye gusangira inziza z'urugo dusangire hamwe n'ababyeyi ati babyeyi ibi byo biraryoshe mutumana aza kuvana kwa sebukwe ndetse Alexi nawe agane kwa sebukwe Alexi araba ari kumwe na pare we aza kubikora pare araba ari imbere Alexi aba inyuma ye ene nawe aje imbere ya Mutoni kugira ngo bakomeze basangire n'ababyeyi uraza gukora ku murongo w'imbere ndetse abagarisoro bafiye nabo baba bari hafi baze kubaramira kuko biyemeje ko uyu munsi muza gufatikanya abagarisoro bafiye bo muri hafi umurongo w'imbere utegereze barangize umurongo w'imbere garisoro tome tegereze barangize umurongo w'imbere yego ubikoze neza rwose ubikoze neza rwose reka mutoni bambwiye ati reka mbasabe mubanze mwicare muwe kabaruhuka buke mumira kuka gusa nawe kwicaraho uyu munsi nk'aho utarimo turaguma tubakoreshe muwe kabamira kuka nimushake musome kuri ako gashampanye mwumve ko uyu munsi umeze neza yes kwagwa muturo bambwiye ati mwege mwaduteye iteka uyu munsi mukaza mu birori byacu ntabwo tukomeza kubicisha amagambo gusa hari n'ibyo twateguye ku bwanyu reka nanone musabe umubyeyi Rwamutura aze gufata mu kuboko umushyitsi mukuru ndetse n'ababyeyi ba Mutoni na Alexi baze kugana hariya mu gikari bateguye cyangwa mu gikoni yego murakoze cyane reka mugane maze kutuyoborera ikiganiro hari buca ni ukuvuga ko reka tubanze tuhamagare famiye byinshi nimurangiza gufotora muraduhangura abantu bicare hazi gusigara bakeya
ariwe utubimburira ariwe wa mbere Zergo John afata ijambo turagerageza kuko ibindi ni ukubika mutima tuzakomeza tubivuge reka twumve Zergo afata umwanya reka dushime Imana turashime Imana yabanye natwe kuva hariya mu rugo uko mubizi dutuye hariya kujya mu Rwanda Imana iraturongora ituje imbere kuko mubizi ibihe turimo ubu biragoye turaza tugera hano amahoro Imana ishimwe ijambo rya kabiri reka dushimire Imana kuri aba bana bacu aba bana bacu batweretse ibirori uyu munsi kuko mubizi rwose uyu mwana wacu yari umwana mutoya cyane niko navuga nubwo mubona ari igikwerere ni umubiri we yavukanye ariko nk'umwana muto cyane ndetse hari n'igihe bamwe bajya babivuga mu kumva baratamutswe bakavuga ngo gikumi nibyo zina twamwitaga kagasirima kivuka yamyakura yavutse angana kuriya tukagenda tuvuga ngo gikumi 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 n'ubu ryanze kumuvaho ariko yitwa umuto Ntwase Lawrence rero turashima Imana yahaye bano basore kwirinda nk'uko tubizi ubu ngubu muri iki gihe biragoye umuntu ari mu kurera umwana hakabaho bageza imyaka yo kunanirana bikananirana abantu bagaye bakandara ababyeyi kandi bitavuye ku babyeyi ngo ahari nuko badatanga inama umubyeyi akayigisha mu nshingano ze urabona ko n'uwacu yarerewe ahantu habiri twaramureze ngo tugeze imyaka cumi n'itatu aza hano muri Kenya ubu ngubu yararezwe na nyina wabo hariya amureze imyaka itandatu ni ukuvuga ko afite imyaka cumi n'icyenda y'amavuko rero urumva umwana kurererwa ahantu habiri kandi agatuza umuco wo kugira ngo azatwereke ibirori byiza nk'ibi ngibi ntabwo zoroshe Imana yakoze ibyo bintu ikaturindira ababana muri iki gihe kigoye gutya Imana ishimwe ubundi ku bijyanye n'aba bana reka mvuge mbasozaho ku ruhande rwacu nk'ababyeyi be aba bana twabagendeye inka zibiri aba bana tubahaye inyana n'ikimasa ngo batangire borore uyu munsi inka za kijyambere bizatinda tuzataha ariko tuzazibageza twarataje turazibahaye zirahari reka dushimire umuryango w'amanyana yaje aribo batuma bose aba bantu mu rwanda bagira agatembo bazakoresha ngo n'abana beza ariko ntabwo twavuga iryo jambo ni abantu beza aba bantu rwose turabazirikana yuko za gahunda twagiye duhanye zose ntabwo twazitejejeho ibyo twavuganye byose byabaye n'imana imana iraturongora tubigendamo neza baradupera turumvikana turarangiza kugeza kuri uyu munsi nta mpamvu n'imwe cyangwa imbogamizi yatumye ibintu tutumvikana rero kubera duhaye bamanyana yacu beza basobanutse kandi murabona nubwo babaye nk'abaturutaho mu myaka ariko kandi mu rurindi kigero ko turabona dusa n'abangana rero uyu munsi twanganye yari afite abandi bamanyana ye bakuru ndabazi rero turashima Imana ko natwe uyu munsi niwe manyana wacu wa mbere mwacu turashima Imana ko tugize manyana yacu ubu rero n'undi muryango twungutse mwacu n'undi mujyanama tuzaba tuje inama kuko mu biruzi rero Imana yakoze ibyo ngibyo Imana ishimwe reka dushimire famiye ya Katabirora ni famiye y'Abanyakarama ariko mu nzu ya Katabirora abo bantu badukoreye imirimo y'indashyikirwa nibo bariya bari bafite uyu mwana iyo myaka itandatu babwiye hano rero twasaba ko abo bantu bahaguruka bakaza bagahagarara hano aba bantu rwose nk'uko mubabona ni abantu beza ni beza nongeye kubivuga ngo ni beza aba bantu ububaye bwa kabiri baturerera
muribuka wenda cyangwa se abatubonye ashize imyaka 2018 naje gushingira undi mwana murumuna wa madame wari uri mwabukanze nije wamureze kugeza nza kumushingira mushingira mwaba bagabo cyangwa se muri uyu muryango aba bantu ni beza bagira n'umugisha reka mbivuge nuko nako bagira umugisha yuko jewe byangaragayeho kuba baramfashije kurera abana babiri bombi nk'abashingira mwabo imana ishimwe rero hakaba hari impano twabageneye ndasaba ko muyigiza hino imwe iri ahangaha n'indi irira mu makado mubizane byombi ndashaka iyo kado yindi kuza ijambo rya kane ndashimira umuryango wacu cyane ntako batagize murabona ubu umuntu gutegura ubukwe ari mu rwanda akabutegurira muri kenya ntabwo byari gushoboka ariko umuryango watubaye bugufi ukora buri kimwe cyose twaje turi abashyitsi twaje twisanga rero umuryango wacu sinabona icyo mbahemba sinabona icyo mbaha ngomba kwiza ariko imana yo mu ijuru mukorera muzi ni imigisha mwahoze mukorera n'abana banyu rero aba banyabyinshi bari ahangaha ndasaba ko abantu babampera amashyi yuko nje ntabishoboka ndashimira imiryango yindi yadushyigikiye hari imiryango yo kwa muyomba abasita ndabona ko bamwe bari hano ndashimira bamuyomba w'umwana abasegege bose baduteye inkunga mu bitugu kugira ngo tuze kwerekeza umwana ndiko ndabona famiye za ba mamudogo bari hano rero mwebwe mwese mwaduherekeje ndavuze ngo imana izabahereza imigisha myinshi rya gatanu ndashimira itorero agape rwose ryakoze umurimo nk'uko pasiteri nubwo mbona ntawongeye gutera mu kanisa rya kabiri ariko mbere yabyivugiye umuntu kurera umwana imyaka itandatu ndababona bagenzi be barahari kurera umwana imyaka itandatu ari umuririmbyi aho ngaho wahaye umutoza inzira zose zo mu bumana ntabwo ari umurimo woroshe rero n'ibingibi ibi turimo tuvuga ngo bakoze iyo bwabaga kugira ngo babitware ni uko bakuriye mu nzu y'imana iyo bitaza kuba iriya torero ahari baba bameze kuko abandi bose turimo kumva amakuru tuba twarumvise amakuru mabi atubabaza bikatubabaza ariko kubera itorero rya gapu ryatubaye hafi rikadufatira mu mwana rikaba tugeje kuri uyu munsi ryo kumugira umuntu mukuru akaba agiye mu wiwe turavuze ngo imana yo mu ijuru idakiranirwa izabahembere iyi mirimo mwakoze murakoze imana ibahereze umugisha urabona ko nawe utafashe umwanya muremure abandi ni iminota ibiri kuko turakora twihuta cyane rero reka twumve ba se wabo harabanza pasiteri Bizimana Charles akurikiwe na Mugiraneza nze imyaka yose ikaba itugejeje uyu munsi ku munsi w'ibirori bya Mutoni imana ishimwe simvuga byinshi murumuna wanjye yabivuze reka nshime imana yo mu ijoro yabanye nabo yaturushije ubutwari imana ishimwe murumuna wanjye yahagaze mu mukingi wiwe ahagarara no mu muvandimwe watabarutse hari n'abana nkurera abana be utari iby'abanyamurenge ibi by'uburyarya bivuga imbere y'ababizi abaturanyi bacu abavandimwe muteraniye hano murumuna wanje yaturushije ubutwari imana ishimwe ko yahagaze nk'umugabo
akarera abana akageza uyu munsi aho abana bubaka Imana ishimwe aracyafite umutwaro munini ndabizi ko hakiri abandi basaza be n'abarumuna be Imana yo mu ijuru imukomeze amaboko igasanire imirimo ye kugira ngo azarangize uru rugenzi ataragirwaho n'umugayo kuko ikintu gikorwa abantu benshi bakunda kunanirwa bakagita nzira icya kabiri ndashimira mama w'abana muramu wacu mu by'ukuri guhagarara tukarera abana ntibiba byoroshe imyaka myinshi amaze yarihanganye ntabwo twatunganye tanduru zavuze ntabwo twatumiye baza kudukiza Imana yumvira ishimwe ko yabahaye umutima wo gutuza no kumva inama z'ababyeyi n'ubu bakaba bari kumwe n'ababyeyi bacu Imana ishimwe njya gusoza njyewe tuye hano manyana yacu na murumuna wanje batuye mu Rwanda reka nsabe uyu musore wavutse iwacu none yiyongera mu bana twabyaye tumuhaye ikaze njye tuye Gidurayi nimumara kuruhuka muzadusure nk'ababyeyi mutituta abari kuri bizo batazakora tuzabikora nshimiye umuryango wa byinshi abatanze bazabanyitawe naje kabyemera ni nako bimeze bavandimwe mwarakoze cyane abatanze inama abatanze amafaranga abasengeye uyu muryango n'ubu bukwe mwarakoze cyane mitima yacu irishimye mitima yacu irabanezerewe mwarakoze cyane by'umwihariko nshimiye murumuna wacu muhera neza na madamu na nzungu simpaye mubona hano n'umuhungu wacu hano se batware na murumuna we na madamu mwarakoze cyane nari ntuye kure Gidurayi twavuganaga kenshi bari hano bakoze ibikorwa twebwe twananiwe babaye mu nama z'ubukwe barabutegura uyu munsi nahageze nimugoroba kibaryama baraye bicaye mu kugira ngo iki gikorwa basoze uyu munsi kigende ukucagenze murakoze cyane Imana y'umujuru duhe umugisha twese abatwitavye abaturanyi b'abavandimwe cyangugu abaturanyi ba namuzungu n'umugabo namwe ndabashimiye cyane gikumi narabahamagaraga ngo nibamubyize bakambwira ko uburenganzira bwo kumurekura ngo angereho gusa babaga ari uburenganzira bw'ababyeyi batanganya isuku n'ubushishozi Imana ishimwe ko mwareze umwana akabageza uyu munsi aho atwereka ibirori murakoze cyane ubundi kandi ndashimira umwana wacu gikumi yabashe kwitwara neza murabizi kino gihugu ntidushobora kuvuga ibintu byinshi ariko nyine mwese murakizi ariko kuba yarihanganye akitwara neza akaba atweretse ibirori Imana imuhe umugisha turagushimira ikindi ndashimira mukuru wanjye Serugo yabashe kurera aba bana kuva ari batoya ntabwo yigeze yigura yabareze kabi ijana ku ijana ageze igihe cyo kubashingira Imana imuhe umugisha turagushimiye cyane kasamiye kandi uve ko tugushimiye ubundi ndashimira na nyina w'umwana nawe yareze abana wenda ntiyari kubarira wenyine ariko kandi iyo yavuga nawe ngo ntabarera ntabwo twari kubarira twenyine ariko twarafatanyije twese turera abana tugeze kuri iyi ntambwe yo kubashingira turagushimiye cyane Imana iguhe umugisha ubundi kandi ndashimira abantu bose babashije kudutwerera mu by'ukuri hari abantu benshi babashije gutanga amafaranga yabo bw'uko bwa gikumi n'abatari hano bumve ko twabashimiye wenda hari abo tutobona ariko aho bari bashimiye Imana ibahe umugisha rero dufite impano ya famiye natwe turi buhe gikumi simpamenya ko ndabona abantu bari hariya baracyari ko mu bintu byinshi ariko reka tumuhe impano ntahaguruke tumuhe impano ubundi kandi Imana ibahe umugisha mwese kubera ko natwe tuzi
yego barakoze abavuye kuvuga barimo gutanga impano reka basekuru nibahaguruke basekuru wange kumenya muze namwe mufate ndetse muzanye na banyirakuru zaba byiza kugira ngo ufate umere neza zaba kugira kubera ko hano hantu ari hato aba bari bahagaze murasobora gusubira mu byicaro kugira ngo bize gukunda murakoze cyane banyirakuru nibabanguke nimubanguke barabanza bafate ijambo hanyuma rigufi mbwire ngo baratanga n'impano yabo hamwe ifoto natwe duhagaze hano no gushimira imana dushimira cyane serubwo yitaye kuri aba bana abarira nk'abemwe ni ukuri biratunezeza kandi twumva tumushimiye cyane kuba n'ubu akihabarira akageza kuri uyu mwanya wo kubashimira hariho abagabo bamwe iyo babonye abapfakazi bazababigizayo ariko uyu mugabo yakoze iby'imfura rwose kugeza kuri uyu munsi turamushimiye by'ukuri tutajanye amagambo menshi tukaba tuhagurutse hano ari ugushimira bano bantu bitwaye neza by'ukuri nabyo ni by'umwihariko kandi ni ukubashimira cyane tukaba duhagaze hano turi barumuna ba Filipo n'abandi bose abasaza tukiri kumwe ba sekuru tukaba tubashimiye hariho n'abandi bari hano naza ntekereza ngo baraza ariko sinababonye abo bose tubahagarariye muri uyu mwanya tubashimira kandi dushimira aba bana tukaba twifurije urugo rwiza urugo ruhire basororoke kandi basagira amahirwe muri urwo rugo tukaba tuvuze ngo imana ibahe umugisha ngiyi impano tugiye kubahereza saba murakoze nibashyireho iyo foto banyirasenge nibaze banyirasenge nibaze n'impano niba muyifite tisigare inyuma nimubanguke umwe araza gufata iminota ibiri natwe turashima imana cyane umunsi wa none tuba duhagaze kuri uyu munsi mwiza imana yagize neza yarinze bano bana bacu irabarinda kugeza uyu munsi wa none bakaba batweretse ibirori turishimye cyane kuba duhagaze ku munsi mwiza w'umusengereza wacu ibi ni umusengereza wacu dukunda cyane kuba yatweretse ibirori imana yo mu ijuru ihabwe ishimwe cyane icyo tubifuriza akaba nyirasenge kuduza umugisha azahirwe unakobwa imana yifuriza bagasangire mu rugo rwabo tukaba twabazaniye imbuto imbuto niyo mpano twabateguriye muri uyu munsi wa none imana ishimwe yego nimurengeze bafate iyo foto ba nyina wabo wa Mutoni ba nyina wabo ni mubanguke ubanguke cyane ati zo mbuto muzahinge muzabone imbuto mutere mweze musagure n'abandi murakoze cyane ufata ijambo ari umunota umwe nafata iyi mikorofone niba ari cyangwa se niba ari ifoto gusa Bwana sifiwe dushimye imana kuba tugeze kuri uyu munsi umunsi mukuru wa gikumi turashima imana imana ishimwe turashima imana kubera ko atweretse ibirori byiza hariho benshi barimo kugenda ntibatwereke ibirori ariko kuba tweretse ibirori ba nyina wabo bangana gutya tukabasha kumuherekeza turashima imana imana ishimwe Bwana sifiwe kandi cyongeyeho ndashimira mukuru wacu ni mukeba wanjye kandi akaba mukuru wanjye kuba yaje akabasha kubona mu birori bya gikumi turashima imana imana yabarinze bakabona uburyo bwo kuza ndabishima imana imana ishimwe kuri ubwo rero ari impano kaba nyina wabo twamugeneye kugira ngo tumushigikire kuri uru rugo rwabo rusha kandi ni nyina twayigeneye niko banyibukije nahaguruke tuyimugezeho
kuri ubwo gikumi nawe turamwifuriza urugo rwiza azaza ari abahungu n'abakobwa urakoze cyane rwose kameramena nagerageza ifoto ize kuba imeze neza ba nyirarume ntibaze nabo haravuga umuntu umwe umunota umwe cyangwa se ibiri kubera umwanya amaze ukuri ntabwo ari ukuntu ariko nimuze bamuyomba abasegege nimuze rwose nibaze abari hano hafi twebwe turi ba nyirarume abandi ni ba sekuru gutyo dushimiye imana imana iduhaye kuba mu birori by'abana bacu njyewe ndavuga habiri ndavuga ku basegege musore bivuga kubatura abatura n'abavandimwe twarabanye kandi ndakeka kuko uyu Alex yavutse tubana kuri ubwo rero kuba mvaye ku birori byiwe zo kuba ashatse turi kumwe imana ishimwe kuko yitwaye neza ndetse akaba ari kumwe na madamu we uyu ni umwana wacu nawe twari turi kumwe mu itorero twarabanye dushimiye imana kuko batweretse ibirori kandi dushimira na mushiki wacu hariya yitwaye neza uko biri kose yareze umwana amurera neza nubwo batari kumwe ariko ndabizi kuko ni umubyeyi mwiza namwe muramuzi kuko ari umubyeyi mwiza kuri ubwo rero imana iduhaye kuba muri iki kirori cyo gushima cyo kunezererwa imana ihabwa icyubahiro kandi dushimiye imana nanone kuba yarabarinze nyine ikabazana ikabashyitsa amahoro bakaba babaye mu bukwe hari igihe abantu bifuza kuba mu bukwe ariko tubishoboke ariko kuba tububayemo twese uyu muryango twese turi kumwe imana ihabwa icyubahiro kuri ubwo rero twabwiwe kuko sekuru hari inka yatanze yarayibashikirije ndakeka barayibonye ahasigaye dufite anvelope hano ntoy'amata nibashika baje gusangira murakoze barakoze cyane bamuyomba imana ibahugushya reka iyo foto ize kugaragara neza haze gukurikiraho ba nyina wabo na ba mama Mutoni barumuna ba mama Mutoni ngire ngo nibo bantu ba nyuma niho muntu wa nyuma ufata ijambo abandi baraza gutanga impano kubera umwanya batafashe ijambo ubundi kandi ndashimira mukuru wanjye ko yihanganye akarera abana ubundi kandi ndashimira serwo umuramu wanjye ndashima imana yuko yafatikanye na mukuru wanjye arera abana kandi abarera nk'abiwe imana ishima ubundi kandi ndashimira umugabo wanjye yabanye nanje mu birori byose twagiye dukora kandi mu birori bya famiye yanjye n'ubu twari tumaze ibyumweru bibiri tuvuye mu bindi birori by'umwana w'umusaza wanjye n'ubundi yabanye nanjye ndamushimira ubundi kandi ndashimira itorero ryacu ko ryabanye natwe ryatubaye hafi ryatweretse urukundo imana ishima ubundi ndashimira abanyabyinshi kubera yuko bitabye mukuru wanjye nakubwira ntibazaza ari benshi kubera yuko atari ahari ariko ndashima imana yuko nababonye ari benshi kandi nongera kubona abantu b'iwacu bose imana ishime ubundi kandi na papa nawe yatubwiye ngo dushime kuko nawe nyine ntiyabonye uburyo bwo kugaruka kubera ibyangombwa ariko nawe yabyifuza nawe amashimwe yiwe ndayatambukije imana ishime ubundi kandi hari kado nyine twageneye mukuru wanjye
turaza kuyimugezaho hariho na Tado na Geneye Serugo nayo nyine baza kuyigezaho hariho n'iya mukuru wanjye nyine na Mugeneye kuri ibyo zose Imana yakoze tuyihaye icyubahiro kandi ubundi kandi nifurije bikumi urugo rwiza urugo rw'ibyishimo nazabyara abahungu n'abakobwa bazatunganirwe muri zose Imana ishimwe barakoze cyane abo ngabo nibo bari bafite kuvuga ijambo abandi bagiye gutanga rero impano rero arakurikira arakurikira ngira ngo famiye mugira neza bamaze gutanga impano basaza be nibaze batange basaza wa Mutoni nimuze batange impano n'ubundi hariho iyo foto nibayikore vuba cyane hariho murumuna we murumuna wa Mutoni nawe n'abatambuka niba ntibeshe ndagira ngo nawe sawa bazarabe rero bazarabe nimuze mubangutse ndakurikiraza liste nahawe abana yes nimuze uzaraba Mutoni iyo foto yangane nyine kugira ngo ifoto imere neza ya famiye bagazasema kumi nimuze mutange impano yanyu impano mwageneye Mutoni mubangutse cyane abana bagaragara neza mu ifoto bafashe iyo mpano bagene uzara wawe yego murakoze namwe ntibageze hepano mwabageneye iyo foto iza kuba imeze neza abanyarubibi nimuze nibaze gutanga impano haravuga umuntu umwe Pasteur Madihi gutanga impano zibiri murakoze abanyarwibati mitabi abanyarwibi sana murakoze twebwe abanyarwibi dushima Imana yarinze umwana wacu gikumi irinda n'umutware we uyu munsi tukaba duhagaze ku birori byabo biratunejeje cyane Imana ishimwe kandi mwese turabashimiye maje kwizihiza ibi birori rero ahangaha turi dufite impano zibiri impano imwe niyo guha mama gikumi tumushimira uburyo yareze abana iyindi niyo guha gikumi nyine rero nimutange izo mpano mubangutse kameramani nawe tere mu ifoto neza mwakoze cyane kwitabira ubukwe bw'umwana Imana ibamugisha cyane umuryango wa Katabirora ngo hari impano niko bambwiye ngo batatanze Katabirora yageneye Mutoni ntawimiriye gutanga impano iyo foto rero
mwizina ry'umuryango wa byinshi umuryango wa bugufi turabashimiye cyane ababashije kwitabira ibirori byacu z'Imana wacu Imana ibahe umugisha mwaduteye iteka kuri uyu munsi mwasize imyanya yanyu imyanya ya Nairobi irazwi muragahora gutyo murakagira Imana n'abantu muragahorana amata n'inka murakoze cyane rakoze umusore wo kwa byinshi gusa ni na masaha nk'aho akoresheje iminota 50 so ndizera ko kwa Rwamutura abishwa n'abakwe tambuke fatwe ifoto dusaba n'abana bacu kuza bakaduhagarara mu hano kugira ha ifoto izagaragara neza hanyuma umugabo gato abandi babona bahagarara banguke umwe turinze utambuke hano kameramani niwarangiza uze kutumira reka tuje gusigarana na Muzehe na Mukecuru dusigarane na Famille Muragizi Famille Claude asigarane na Ramo wacu ariwe Umiriza na nyina wabo cyane abasangiza b'amagambo kugira ngo ducunguze umwete reka ereze mugenzi wanjye n'umuga menshi kugira ngo twihute Haleluya Haleluya mutwikirize n'umunsi w'umunezero Haleluya Icya mbere mbanje gushima Imana ko tugejeje kuri uyu munsi duhumeka umwuka w'abazima uyu ni umwana wacu wa gatanu tugiye gushingira ubushe baba bafite izina ryiwe bakariheka ariko ugomba kwita umwana izina rifite igisobanuro uyu mwana wacu ise ni ikinege ntawundagira muri umuntu nawe na mukuru wiwe twabonye abahungu babiri tumwita ifatizo ry'abahungu haleluya haleluya niyo mpamvu twishimye niyo mpamvu mutagomba gutinda muri iryo zina yubu yaravuze ngo ibice 42 yaravuze ngo nzi neza mana kuko nta kibasha kurogoya umugambi wawe haleluya haleluya ndishimye ndishimye bitavugwa ubushize mwabonye umutwaraza ashingira umwana wacu si uko ntari mpari ariko hari impamvu yatumye ntazi mbona se kuri uyu munsi niyo mpamvu nishimye mutoni rero ntabwo ari umwana wa mbere Pawulo yaravuze ngo ngira umwana muto wabanderesheje amata y'umwuka adafunguye ariko maze gukomera banderesha amagufa uyu mwana ntabwo ari we ngiye kwiga kurera bwa mbere haleluya haleluya ndishimye ndishimye bitagira uko bivuga n'ukuri nshimiye umuryango w'abatura wareze bano bana isi sinzi uko iri mu kudutwara suko nari naniwe kurera abana banjye ariko kubera ibihe biri mu kudutwara uko tudashaka ariko nshima imana kuko twageze ku birori byiwe abatura imana ibaha umugisha abanyabyinshi ntimubererwe nabi cyangwa ngo muvuge ngo umwana wacu ngo tumuhaye bariya batazamenya kumurenga oya murabona aba bose bari aha ngaha hari abareze nabi tuzamurera neza kandi turamwishimira ikindi cyongeyeho nshimiye famiye yacu musaza wanjye na mukuru wanjye ntabwo batangiza imana ibaho umugisha nubwo bikoreraga hari umuntu uza wiyambura inshingano ziwe mu mushemanyana yacu bahaye bamushimira zari inshingano ziwe zo kubarera ariko hari gutubarira nawe nshimiye imana kuko bababaye hafi buri mwanya wose buri munota bagendanaga na mwishwa wiwe ndabashimiye imana ibaho umugisha ntacyo nabitura ikindi cyongeyeho nshimiye abapasiteri b'uru rusengero badushyigiriye abana bacu
nubwo ari inshingano zanjye ariko mwabikoze neza imana yo mu ijuru idakiranirwa ibaho umugisha ndishimye namwe mwese mwadushigikiye abamusengeye n'abataramusengeye ariko bwabaye namwe imana ibaho umugisha shimiye imana imana y'akazi gatunze muri mbere amashyi cyane kugira ngo ducunguze umwete navuze ko njyewe ndi buvuge make cyane icya mbere nshimiye abantu bose bari muri iyi sala cya kabiri nshimiye abenegihugu b'abanyakenya bagize neza n'abaturanyi beza babanye n'umwana neza kandi nawe namutoje kumenya kubana si kubana abageze hano rero nubwo mvuze mu rurimi batumva ariko ndabashimiye nizera ko bazabasobanurira ikindi nshimiye itorero rya gospel gospel imana ibamugisha babishopo ugahera kuri bukageza ku bantu bo hasi bakunkoreye ibintu ntazibagirwa mu buzima uyu ni umwana wa kabiri bashyingiriye bankoreye ibintu byiza cyane nta kundi nabona nabivuga nta n'amagambo nabona nasobanura imana yo mu ijuru izabahera icya kabiri ndashimira umuryango w'abaturage mwagize neza nubwo mwikoreraga ariko mwakoze neza kuba rero mwarareze bano bana mugakora ibirori bingana gutya namwe imana ibahe umugisha cya gatatu ndashimira ba nyirarume w'umwana ari bavukamo badahubwa bakoze neza na ba nyina wabo babaye umwana hafi kandi bamweretse ko ari ababyeyi koko imirimo bakoze nabo ndabashimiye imana ibahe umugisha nanone nshimira umuryango w'abanyabyinshi mwagize neza aba bantu bose mureba abantu bari bafungura abantu bakora porotokoro nabishwa abantu kuba mwongeye kudutekereza mukaduhereza abagize mwagize neza kandi abana babakomokaho bakunda kuba intwari ubu rero mu muryango kuba mwamuhaye umwana ubakomokaho nizera ko azabyara n'abandi b'intwari imana ishimwe by'umwihariko ndashimira amanyana yaje hano ubwo yanguye umukozi ni imfura manyana yaje ni imfura bitari ishingiye ba manyana yaje ni benshi uyu ni umwana wa gatanu nk'uko babwiye uyu mugabo ni imfura ndamushima twarakiranutse nta ngorane turavuga tukabyumva kimwe irya muhiye n'iryo mubwiye numva byarahuye kandi ndizera ko aba bana tuzabarira twembi neza cyane kuko no muri gahunda turahuza kubera icyo yicyo rwose narishimye cyane kuba narabonye umwanya yaje neza ikindi murabona ndi mukuru niwe niho agishimira bwa mbere ariko nagira ngo mubwire ngo ashyire impungenge kandi tuzajya inama abana bazubaka kandi ntabwo tuzabarushya ikindi yabonye umukwe mwiza abantu bazavuga ngo bashimye abana babo reka mbaguze ukuri uyu muhungu wanjye azi kubana mwabona n'abanyakenya b'inshuti ziwe tujya kumwitira izina n'uko nyina yabivuze mu rundi rurimi bari baramwise rufati bararihindura bamwita musinyi ntabwo ari musinga ni musinyi mu giswahili twari tubonye umusinyi w'abahungu nari njyenyine sekuru aravuga ati noneho turamwita rufatira umusinyi nari mbyaye umuhungu wa mbere tumwita ngo ni byiza tubonye umuhungu ngo tubyare uyu wundi aravuga ati uyu nguyu we niwe n'urufatiro rw'abantu abari inyuma ye ni benshi n'ubu dufite abandi benshi bavutse ubwo rero musingi ni umwana mwiza cyane kandi ni ukuri ndizera ko azubaka urugo azi kubana ibyo mbivuze mbihagaze kandi namwe abanyabyinshi ndabashimira mwampaye umwana wanyu ni muto nabonye mu myaka ni muto ariko njyewe umuhungu wanjye si muto afite imyaka mikeya wanyu ni muto tuzamurira nk'uko imyaka yiwe ingana kandi rero uyu mwana mwaduhaye twamwishimiye cyane turi kumwe mu mutima mu by'ukuri hari ikintu gito cy'uburinganire ntanezerewe nacyo babaritse tujye turekana ba nyina w'umwana muzima urabona ndavuze yaravuze kandi uburenganzira uyu afite ni buriya afite siko bimeze ibintu tuzabigure ntakagombye ko mama w'umwana yavuze ntuye akavuga ibi bintu twagiye ducira ku muco ariko igihe umuco uzukura ukagera aho ugapfa ugahindura ibindi iterambere duhora tugendamo nta muntu urusha muri twese ukuntu uhagaze hano
ntawuturiya mama we kuri bano bana ruhande yakagombye kwishima kuri uyu munsi tuzahindura ibicukine murenge tubwire turebaho nabyo tikiri cyose tukigabanye kandi bizazadufasha murakoze cyane aba rero nishimiye ko mbonye umukazana muri iyi minsi kandi si we wa mbere mfite n'abandi uyu ni umwana wa gatanu ndagira ngo mbabwire ko urugo rwanjye ngize umuntu wa 2020 abakwe abuzukuru n'abana banjye ntacyo rero uyu mwana wasanze abantu 19 hari icyo azababurana ikeneye imana yanjyana mu ijoro none uyu mwana ntacyo yabura mu bantu 18 basigaye kuri ubwo rero muhumurike n'umwana usanze abandi kandi tuzamurera neza mvuze ukuri kugira ngo ntabatinza nubwo nafashe umwanya munini n'ibyishimo murabyihanganira aba bana ko barashinguruka bahaye inka murakoze muzehe reka tumve mama wacu ahagaragara abandi n'impano yanyu muhite muhita arakwibagiye muzehe mumbabarire bine umuntu anezerewe kiyogiwe niyogiwe abantu binyeze nari navuze ngo ndavuga ku giti cyane ndashimira Claude n'umuryango w'ibyimaze yewe narabyaye abantu zabohereza muri Kenya nawe akabashyingira uyu ufite mikoro uyu mwana ni uwa kabiri yarabazanye babana muri fayi nawe atarashaka kugeza ashatse none karanabashimira Claude mani kumbisha umuryango wawe ndashimira Muragizi uyu mureba yari afite gahunda yo kuza hano muri Amerika nako hano muri Kenya atuye muri Amerika arambwira ngo ugiye gushingira abana uko uzoza gushingira abana uzoza kuzana gahunda yawe aho unaniriwe naje pasoza ubushize umukobwa nagiye kumushingira ni kuri Noheli yishize nari hano ahindura porogaramu yari kuza ibyo biramuzana arihutisha araza ubu ngubu noneho nabimenyesheje neza arambwira ngo nubwo nari kuza mu kwezi kwa kane kubera wowe ugiye gushingira ndahasubira ahindura porogaramu aza kumfasha kugira ngo wowe muriwe kandi ngo ushingire abantu mwana wanjye warakoze wowe n'umuryango wawe mwarakoze cyane ndagira ngo rero ababarire nari nibagiye gushimira abantu na nyirarume ndamushimiye byimazeyo yarakoze cyane ntabwo atagize imana imuha umugisha bavandimwe rero mbere imana amashimisha ntakindi reka twumve mamudogo bahite batanga n'impano yabo bwana wasifiwe haleluya haleluya twese ni ugushimira imana kuri uyu munsi dushimiye imana yuko yadusoreje uno munsi twari tumutegereje twari twategereje iminsi miremire ariko kuko imana yatugejejeho imana ni ishimwe ikindi dushimiye imana yuko yatugejeje kuri ibi birori by'abana bacu twishimye twanezerewe rero kuko imana yamubakiye imana ni ishimwe rero icyo tubifuriza nk'ababyeyi tubifurije umugisha w'imana muzabyare nk'umuntu akobwa muzotunge mutunganirwe rero tukaba dufite impano nk'abamama b'abatura ndabasaba ko bahaguruka turayiheza mama n'umwana yuko yabyaye akarera akabagejeje kuri uno munsi imana nishimye arakoze cyane ndumva muzehe nawe arekarama ngo asigaye haye se we arakoze cyane barakoze cyane kandi barashobora no kwicara reka twumve mukuru we wo muri bakuru we Muragizi bahite bazana impano yawe bakuru be n'abarumuna be iyo mpano baze bayitambutse nabo neza shimwe ntabwo mvuga byinshi ndashimira imana yuko mbaye muri uyu muntu munsi muri uru rugendo nari kuza indege irasiga kandi isiga ndi ku kibuga cy'indege ndavuga ati n'ubundi barambwira bati tegereza uzaze ukiducumira ubone kure ndavuga ati oya nkeneye kuri uyu munsi
Barakoze cyane ibicare reka nsabe umwe uhagarariye baramube katwumve ubiriza tambuke baramube kuma bumve se ni benshi ariko ni uri hano ka aze aseruke turishimye kuyoreza ko fano
Hanyuma reka dusabe bamuyomba batambuke aba tambuke baraza kuvuga amagambo nk'ayo bakishije urugo rwanjye
mukufata urugo rwayo kurukomeza bakomereshe ijambo ry'Imana nk'iryo abashumba babahaye none natwe twahaye z'indashikirwa tukaba tugeze kuri intambwe yo gukora ibirori tukaba tubisoje Imana ibahe umugisha. Icya kabiri ndashimira itorero ryanje ariryo Gospel Kobuze yabivuze mu by'ukuri ni abantu beza bose uhereye ku bashumba bacu turacyari kumwe hano abakristo bose ndababona rero Imana yo mu ijuru idakiranirwa ku bikorwa mwagiye mukora mudufasha ibahe umugisha. Ubundi turashimira bamanyana yacu ariho banyabyinshi babashe gusoza isezerano ku munsi wa none kuko twasezeranye akaba ari nako byasohoye uzi ukuri namwe turabashimira rero n'abandi bantu bose inshuti zacu inshuti za Musingi bandugu wa Kenya tunabashukuru sana tunabashukuru mchango wenu tumeipata kabisa kwa familia tumeiona hata tumeitambua tunawashukuru sana kwa kufanya hata kuwashukuru Alex mtu yetu sisi wote na nyinyi kweli tunawashukuru sana kwa kazi mliyofanya ku bantu bose bitabiriye ibirori tukaba dusozanye iki gikorwa bara mujiri wa mukisha murakoze rakoze umuyobozi wo kwa mutura buri wese rero wagize uruhare kugira ngo umwuka ugende neza Imana umukisha reka nanone nze guha ijambo umusaza byinshi aze kugira icyo avuze kugira ngo dukomeze ibirori byacu tuko tugeze no ku musozi kanze rero muzeyi naho bije rakoze cyane muhesha w'amajango kuko tubisi ibirori byo kwa Rwamutura bisa bigenda byimura biva mu gikari kimwe bije mu kindi gikari rero musaza byinshi mu gatondo yatubwiye ati mwerekeze umwana uti ariko ku mugoroba mbere yuko nisha kuruhuka ube mwagarutse mwabwiye amakuru uko ibirori bizagenze bityo rero tukaba twagendanye n'abamama bamwe bonsa bafite abana batoya n'abandi bagomba gusubira mu rugo ariko kandi hariho n'abandi bashobora kukubezanya ibirori hamwe na Rwamutura aho mugiye kwimura mu gikari cyo kwa Rwamutura rero tukaba twasaba ko waturebera twa dukoni kugira ngo basore bipaye amaguru banyaruke bagere mu rugo hanyuma ibirori byo kwa Rwamutura nibikomeza turakomezanya nabyo hasigaye Rwamutura musabwe kandi ubya reka turagira icyo mbanira ku busabe bwabyinshi nje gusaba bene Rwamutura bari hirya hariya mu bumve muze mugana aho ndi maze iricho kuba kusabe rwabyinshi byinshi inshuti yanjye urakubyara urakubyara inshuti yanjye wongeye kumbwira wongeye kundema wampaye mama nyina wasebitana wambwire neza
irasambye ngo ikanda vuka mu rugo rwa gutura nyirakiramba yavugije ukundu kwa rwa gutura tuzahora tugushimira tuzakuvuga aho uri naho utari tuzagutambira irambo cy'ururimi naho busabe bwawe byinshi kwa rwa gutura no kuri ni hame tubisubiza ku buryo ubyifuza kuko turabizi yuko uri imfura ndetse no hejuru y'imfura uri umukristo rero tukwemereye ubusabe bwawe ariko hamwe n'ibyo byinshi tubyanje ku buryo wabivuze ibirori birakomeje rwose abajyana amakuru babyishyu makuru uriya musaza wabatumye barashobora kugenda ariko kandi abadafite ibyo bihutira gukora barashobora nanone gukomeza kandi kuko bakagura muri iki gitaramo ariko hamwe n'ibyo nshuti yanjye twarageze tuva imuhira umurenge aho twagiye tunyura hose hari amagambo twagiye tuhasanga haba ku mipaka cyangwa se imbibi z'ibihugu hari amagambo twagiye tuhasanga kera na kare mu banyamurenge ari uko bavugaga iyi nzoga se cyangwa ayo mata uko ushaka uko uyita hari abavugaga ngo ni agashimuracu abandi nabo ngo ni akanyuzambere icyo wifuza cyose icyo nifuza kukubwira ni iki ni uko iri jambo mvuze iherekeje iyi nzoga se cyangwa aya mata ari ugushima ari agashimuracu ari akanyuzambere ugende cyangwa uzamutse imisozi umanuka iyindi ugende usomaho maze nugera imuhira kwa byinshi aho abyagiye ubwami bwiwe ukaba ugize icyo usigazaho ni ukuri mumpere maze uganirize ku rugendo wagenze ahasigaye usabwe kanda ijambo urakabyara warakoze ababyeyi bacu kuganira neza tumefika wakati wa kukamatisha sherehe yetu ya siku ya leo acha nikuje kuwaomba wale bibi harusi na bwana harusi wao ndio watakwanza kutoka alafu wazazi watafuata nyuma ndio itatusaidia acha nimuombe Reverend Sona aweze kutuombea tukikamatisha sherehe yetu ya siku ya leo asante sana kandi wako rokete twese dusenga imana ngabe imana yacu mwese na ya Yesu Kristo mwami turabashimiye tugushimiye ko bari natwe muri masaya mu gitondo ngo twatangiye ibirori tugushimiye ku bwiga gahunda y'umuryango nayo ivuye gutambuka tugushimiye ku byiza byinshi wari wateguye tugushimiye ku bw'impanuro nyinshi zatangiwe aha tugushimiye ku byinshi wakoze uyu munsi ubwo rero data ubwo tugiye kujya gutandukana reka buri wese agende nawe reka buri wese agiye kuja ajyane nawe kuri gahunda zindi z'abana bagiye gukurikizaho baje mu mafoto naho bayore mu modoka bagiye gucamo gahunda zose mwe mwe tugiye kugenda tujyane nawe kandi tugende nawe asante kuzumvise kandi ukabikoze gutyo ku izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen.